Reka dukomeze iby'abantu bari iby'abantu. Acha tuendelee vya wanadamu ni vya wanadamu. Ariko iby'Imana ibisi. Ini vya Mungu ni vya iby'Imana ni byo bitajya bipfa. Mungu ndiye Ariko alikuwa. iby'abantu ni tekinoloji z'abantu. Vya wanadamu ni ubwenge bwabo. na hekima zao. Dushimiye Uwiteka Imana batwongereye uburame. Izina ryayo rihabwa Jina icyubahiro. lake Mu izina rya Yesu Kristo. katika jina Yesu Kristo. Bamwe muri kunde batumikirize. Moja Dushimiye kwa Imana. endelea mtaandika. Dushimiye Imana. Tunashukuru tubyutse turi amahoro. Yabidukoreye izina ryayo rihabwa icyubahiro. Jina lake kwa sifa. Amen. Amen. Ntabwo ari ukubibahatira niba wumva Sio bikurimo kuwakatira uvuge ngo ni amina. Niba bitarimo kwicecekere. Ndani nyamazie. Amen. Amen. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Mungu wetu apewe sifa. Ni iby'agaciro gakomeye. Vya dhamani sana. Reka mbabwire. Acha niwaambie. Kera twari dufite umupasiteri bita Semateka. Zamani tulikuwa na mtumishi anaitwa Semateka. Arangije Akimaliza arapfa. anafariki. Igihe yapfuye Wakati amefariki, umudamu we bitaga W'Imana bibi yake arabyina mu rusengero. analuka Bagiye baravangura umugore yasa. akiluka, anasema ule mama ni mchawi, Yapfushije umugabo. anakufisha None mwanaume. no kubyina mu Sasa rusengero. anakuja kucheza ndani ya kanisa. Mutanabyina se ubyine Kama ucheze usicheze, ntacyo urabikoraho. hautafanya kitu. Hari abibaje mama Fabo yaje gutera cyaye kwa gatandatu. Unaonyesha shughuli Urumva za siku mama abikore hirya. baba bila kukusanya siku ya Jumamosi afanye nini? Imana yabishimye. Mungu alimshukuru. Imana niyo yabimpaye none babyishubije. Izina ryayo rihabwa Jina lake lipewe sifa. mu bibi Ndani ya dushima mabaya mu mshukuru. byiza Na dushima. ndani ya mema mshukuru. Kwa nini? Byose niyo ibitugenera. Yote ndiye anatupatia. Amen. Amen. Nicyo kidukwiriye. Ndiyo Baradushima. tunaendelea kumshukuru. Hasi kumusa nawe mutishima. Mbona mnafanya kama mfurahi? Amedukoreka dukubita kora. Mnyakipitia ndani kola sabize kwa vizuri. Tukisimama tuimbe kanyimbo ka kola sika moja. Baadaye kamoja usipitishe kamoja. Au kasio karefu.
maze dusome amagambo y'Imana. Tusome neno ya Bwana Mungu. Turasoma muri cya gitabo. Tutasoma muri kitabu. Ubundi tumaze iminsi turi gusoma. Tumaze masiku tunasoma. Mwene data Tamuriza, ndugu Tamuriza, nafate Bibiliya n'ubundi adusomeye. akamate Biblia tena atusomee. Nasoma cya gitabo cy'Abefeso. Atasoma kile kitabu cha Waefeso. Ya bice bitandatu. Ile sura 6 uhereye ku murongo w'icumi. kuanzia mstari wa 10. Tunasoma izina ry'Umwami Kristo. Amen. Ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwo bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro ubiteguza, kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko uzashoboza kuzimisha ya myambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakire agakiza kabe ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabire abera bose. Amen. Abakorino ba kabiri 10:3. Ubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyira hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kristo, kandi twiteguye guhora kutumvira kose, ubwo kumvira kwanyu kuzasohora. Amen. Data twese Imana idukunda, tumushimiye uyu mwanya mwiza duhaye. Mbere ya byose turakwinze kugira ngo uturebe munsi y'amaraso yawe, kuri mu kirere cy'umubiri tujya mu kirere cy'umwuka, haba ari twe aho mu izina ryawe ariryo nacu. Tujyane ku musozi wawe, duhagarike ku rutare. Data twe kuvuga ku bwacu, ubwo tuvuge ubwawe. Tube mikoro wivugiye. Uwiteka turakwinginze kugira ngo utwambike imbaraga, udusige amavuta. Uwiteka mwa Imana igira neza, bavuze ati uvuga nabo bose basangire, ugendera abandi natwe tudusigiye. Kugira uwaje imbere yawe utaha ubusa, buri wese umugire ibintu bikwiriye ko tubipambaje izina rya Kristo. Imana yacu ihabwe icyubahiro mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nongeye nanjye gusabira umugisha wakoze uyu murimo. Naongeza kuombea baraka Imana imugisha
ni umuntu akoze icyiza muye mu bwanzu Mtu anatenda mema, mtu anaambia anatenda umuntu mema. akora kimubwe mu makosa Mtu akitenda kibaya mwambie anatenda kibaya. nakugira ngo mbwire ati Mungu akubariki. Mtu akifika Imana karibu na mwambie Mungu bariki. kuba yahishuye iki kintu Imana imumugisha utagabanije. Kwa alifunua hiki kitu Mungu abariki kabisa. Ni watu Baraka wanapenda siku mikoro zote. gufata mu biganza ni njyewe Watu wanapenda mic sio kumata mikono mimi wa kwanza. ariko nshimye Imana Lakini nashukuru Mungu tumeze neza. tuko wazuri. Imana yacu abicyubahiro. Mungu wetu. Turagarutse rero kandi twongeye tuganire. Narudia Namaze tuze ko none utimuka ukaguma aho ngaho mbona umubere uko training nyine yacyakomeje. Kwa mazi turabasirikare se tuko wajeshi. turi ingabo Tuko majeshi. kandi ingabo Tena majeshi. ibigomba kuba kuri training Anaweza kuwa kumazoezi. ikavamo neza Anatoka yiyaminiye. Na yeye Avuga ati niba ari ugutera umugeri piga kabisa. ni tayari, niba ari ibipfunsi ni tayari. Kuko tuvuga ati ndarwana ndatera ibipfunsi kabisa. amen kugira ngo ndebe ko nione nageraho naweza kufika kwenye nilitimu. natwe rero ni icyo Sasa ni kile kilituleta. nicyo tuba twongeye gusoma aya magambo. Ibisigaye rero mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi kandi mwambare intwaro zose z'Imana. Amen. Mwambare intwaro zose. Umusirikare ni ukuvuga ngo ntabwo yambara akaringo bigarukira, ntabwo afata imbunda ngo bigarukira. Oya, afite na grenade, afite n'icyo gikingira igituza, afite n'ingofero, afite n'inkweto kugira ngo urugamba rwe neza amenye ko ari protege, amenye ko ari safe. Nicyo kibimutera uwamwandikiye umusirikare kugira ngo abe umusirikare uboneye. Amen. Nta musirikare ujya urangara, abazi ku isaha n'umunota bari ku burinzi, aba ku burinzi. Uyu musirikare yizerwa umuntu, umusirikare aho ari hose, niba ari mu bantu umuntu wese amureba abirimo akareba hariya, kuko abantu bose azi ko ari bantu. N'umusirikare wa Yesu akwiye kuba maso isaha n'umunota, abazi ni benshi. Abanzi ni benshi. Bibiliya iti turwana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru, turwana n'ibitureba twebwe tutabireba. Urwo rugamba rero turi kurwana bisaba kugira ngo ube ange, kuba maso ugahora uri tayari, ukamenya ko isaha n'umunota umwanzi yakwinjira. Oya, uzabyitegereze. Ahari umusirikare mu ndiza aho kariya, umusirikare ukuvuga ngo imbunda igira icyo bita sefu hano. Umusirikare ahora agatoki karimo hano. Kubera yewe wa musirikare kutenda kurasa ako gatoki kari gukora icyaho ngaho. Burya isaha n'umunota ziko hari abantu rero kujya kumanza kujya gushyiramo, ahubwo mura ni tayari, agatoki karabimenyereye, yatambuka kakaba karimo, agakora patrouille aka karimo ikidore yikita mu gikaka kabuni na ni sefari niyo ako ka sefu rero muri kumva sefu. Kuba uri sefu ni ukuvuga ngo ufite ubwirinzi, ntabwo muri kubyumva. Kuba uri sefu mu cyongereza, ntabwo ni icyongereza bari kubivuga, agatoki kari muri sefu kaba kari mu bwirinzi. Nawe rero umwana w'Imana uri ku rugamba, jya umenya ko umwanzi ari tayari. Wowe wirangara, urangara umwanzi ntarangaye, agatoki kawe gahora kuri sefu. Amen. Kubera ko igihe turimo Bibiliya iti ibisigaye
vinayobaki mukomere mu mwami. kwa nguvu ndani ya mfalme. Komeza tamuriza. Endelea ndugu tamuriza. Komeza. Endelea. Kuri cya gitabo cyacu niho tukiri. Pale kule kitabu yetu. Kuri gutwi. Ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe. Ibisigaye mukomere mu mwami. Vinayobaki mkwe nguvu. No mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Uwezo wake. Komeza. Endelea. Mwambare intwaro zose z'Imana. Mwambare intwaro zose. Vaeni silaha zote z'Imana. za Mungu. Kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Satani afite uburiganya bwinshi. Satani afite inzira nyinshi. Satani afite amayeri menshi. Satani afite ubuyira bwinshi yanyuramo kugira ngo amutere. Ariko se none wowe uri tayari? Uri tayari? Wewe ntambara mu vita. Nukuvuga ngo mu ntambara. Kusema ndani ya vita nta musirikare usinzira. Hakuna jeshi anayo sinzia. Ese ko musinziriye? Mbone mnasinzia? Muzaye igihe kigeze? Unajua wakati igihe tugezemo wakati tugusinzia. Sio wakati wa kusinzia. Igihe tugezemo wakati tunafika ndani. Tugeze urugamba rugeze mu mahina. Kandi urugamba rugiye gusoza hapfa ingabo nyinshi. Unafariki majeshi nyingi. Ingabo zipfa bari nyinshi. Kubera iki? Bari kurwanira finale. Kumbania mwisho. Kuko bari kurwanira finale. Ingabo ziri bupfe abari nyinshi. Kufa ni nyingi. Kuko bagiye gufata igihugu. Wako wanataka nchi. Umwanzi arashaka icyo gihugu. Adui anataka ile nchi. Nawe uragishaka. Nawe anataka ile nchi. Ushaka kujya ngo n'ubugingo buhora. Satani nawe ntashaka kubyinjiramo. None nuvuga ngo ni urugamba. Sasa hapa ni vita. Ibitubuza ubugingo ni byinshi. Nayo tuachia uzima. Ibiri kutubuza kwa ngo twe kwinjira mu bwami ni byinshi. Ibishashagirana ni byinshi. Ariko Imana idufashe iduha imbaraga zo kunesha, za kushinda. Komeza hepfo. Endelea chini. Kuko tutakirana n'abafite amaraso n'umubiri. Ntabwo turwana n'abafite inyama n'amaraso. Tugombana na wenye damu na wenye nyama na damu. Ntabwo rwana na Kabagema. Sigombana Kabagema siwe mwanzi wanjye. Ntabwo rwana na Chantal siwe mwanzi wanjye. Ahubwo umwanzi wanjye ni Satani n'umubiri wanjye. Satani Ibilisi niwe mwanzi wanjye n'umubiri wanjye niwe mwanzi wanjye. Kubera ko n'itsinda jyewe gatsinda jye saba nanesheje. N'itsinda jye nikishinda mimi. Je murazisha Mimi mnanijua sasa. jewe Mimi kurumvuga vile nasema bose bagakatara wote jewe wanatetemeka. Mimi uri iki? wewe uko nani? Uri iki? Wewe nani? Wewe inyo umugabo mara ari karama aravuga abanyamahanga bamuravuga nk'Imana tuvuga nk'Imana. Imana iteka wereke nuko wowe uri mukumbigo Imana ivuga hongo aho panya bazirakaza uriya no kuvuga ngo umuntu ntacyo aricyo ahubwo igifite icyo kiricyo uwiteka Imana. Nawe uri icyo uricyo kubera ko ijambo ry'Imana rituye muri wowe. Ariko niba nta jambo riri muri wowe uri inyamaswa. Niba nta jambo rituye agaciro kawe n'ibyubahiro byawe nuko Yesu atuye muri wowe. Niba nta Yesu uri muri wowe ibyubahiro byawe n'ubuhamanya bwawe byose ni ubusa. Amen. Byose ni bure. Byose ntacyo bimaze. Ariko ufite we kimaze kuko Yesu ari muri wowe. kwa Yesu iko ndani yako. Niba ari muri wowe ugenda na siye unatembea kabisa. Oya byumva neza. Oya genda ugura amata. Wewe uze maziwa. Ushaka ndaramuntu. Nabana ushaka kuri firigo. Adapfa. Asikufe.
mukanya ukaza ugafata kaza ugafata neza ayo mata atameneka vizuri na maziwa si akagara kadafata kapitara kamata agaza suka maziwa akayenda kajana mikro imba gashisha kama microwave anachamusha anakunywa asigaye agashira muri na fridge bakia anabisha ndani ya friji dekashire acha ile maziwa ishe ndani akagashire acha ile maziwa ishe kama atashire maziwa ishe ndani oya wakagarowe umurume kameze neza ukafite n'utubara twinda two muri koroga two muri oromati kama atashire oya gategereze maze ukitegereza ukabwati wakagarowe ongera uje muri frika ongera winjiremo ongera uje muri frika ako kagaro agaciro kako arangiye niba yese atari muri wowe niba imana idatira muri wowe kuva mu mumaro wawe warangiye hari umumaro ugifite kuva mu damani yako imeishia hapo nawe nukuva mu kigezweho ni kwenda fikirashi ni kwenda trash au ndani ya yelala. amen Amen. imana yacu Mungu wetu ikudutora yiko natuweza tumenye kurwana tujue kugombana ntidutirana hatugombane n'abambaye inyama n'amaraso wanaovaa nyama na damu inyama n'amaraso wenye nyama na damu dusabese yanwari sasa wanaweza nifaa nini sio ntacyo yanwari sasa wanaweza nifaa kitu imani Mungu wetu utinye uogope ikica chengi na uwa ukuka roho n'ubugingo na uzima kikabijyana muri gihugu nabipeleka jioni naho umuntu lakini mtu witwa umubiri anayekuwa wili haifaye kitu. Amena. urugamba turwana Vita tunagomba twatwe kumenya abo turwana bo ni bande Weza kujua tunagombana na nani umwanzi wanjye ninde ese umwanzi wanjye ni Venise wako umwanzi wanjye Venise niwe mpanganye nawe oya Hapana. Venise ntacyo narutwara kandi tunayanwara ahubwo umwanzi mfite nayo nikumbuka kumbuka niwe Mungu. Kumbuka ndiye mbaya. kumbuka yarakaye Kumbuka kisirika. ngahora nawe yarakaye Unakuta naye kasirika. urukara afite Kabisa barwaye naye inakuwa kama ni ile mnyama ukali. kumbuka ariko nitsinda kumbuka Lakini kishinda uzamubona ariko mudiga kumbuka urara agasore ndi nta kindi nuko Yesu atuye muri we Yesu anaishi ndani yake. amen Amen. umwanzi ni satani Shetani ni umugome ni mbaya. Mwovu sana. ngakomeza aho hepfo ngo Endelea chini. kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri amen kuko dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi dukirana n'abatware Bana wafalme n'abafite ubushobozi n'ibihangange n'ibidayimoni byinshi mengi na bya dayimoni byabyo ibyo byose biraza bije kurwanya kugombanisha wewe. bikaza bije kurwanya Wanakuja kumanisha wewe. ubukene bukaza Maskini nakuja. n'intambara Ni vita. ukabura biri byo kwishyura Unakosa pesa ya kulipa. ukiganyira Unanungunika. abana bakaba basizi Watoto wanakuwa ukiganyira unanungunika. iyo zose ni intambara Yote ni vita. imana ariko ikigushaka kugira ngo izo zose zirwane kandi uzitsinde Nenda ubishinde. oya byumve neza Asikiza kwa makini. yobu indogobe zagiye Unda zinaenda. Yabaye bite? Ndogo zinaenda. Binakuwaje? kaba Filiste baje bakazi Wale wa Filisti walikuja wanachukua. ninjye usigaye wo Ni kubarira mimi nabakiwa kupasha habari. akiri aho Akingali pale. n'inka n'intama nazo Na ziragiye ng'ombe na kondoo vyote vinaenda. akiri aho ngaho uti n'abana be Na baragiye watoto wako vinaisha. akiri aho ngaho uti n'ingano Pale ziragiye na ngano zako zinarungula. waricara Yobu anaikana. uwiteka niwe wabimpaye Anasema Mungu ndiye alinipa. kandi niwe ubisubira Tena niye na izina ryayo jina lake lipewe sifa. satani wamutegea Ibilisi alimtegea Ana- Bwana. Ana
Sinarinzi ngo naburi nka. Nilikuwa najua akikosa ng'ombe Akabura amata. anakosa maziwa. Abantu babaye mu nka barabizi. Watu wenyewe kwa ndani ya ng'ombe wanajua. Yuwamenyere kunywa amata. Ukizoea kukunywa maziwa. Narinzi kumura utanywa amata byanga bikunze adashaka kuba yanaba. Jua kama mtu mwenyewe kunywa maziwa hawezi kuishi. Ariko Lakini mukuvuga ngo kusema ni Satani amutegera. Ibilisi alimtegea pale Abana nibabura amata watoto wake wakosa maziwa azayireka. ataiacha. Ingamiya zahinga n'iki byose nibivamo. Ng'ombe vyote vikiisha. Ariko Lakini Imana Mungu yarizi ngo kimufite umusirikare muzima kama jeshi kamili ahora harwana pale anapagana anapashinda. Mana tereke Satani tereka mpere. Ibilisi Ubwo hariya uramuvunu pale ni kabasirikare ni vile bari wajeshi kurwana wakigombana ngo bagira part 1 part 2 wanakuwa na ya kwanza na ya pili. niba bari kurwana mu cyerekezo kimwe Wakigombana mu eneo moja bakabona hano bari gutsinda wanaona hapa bagomba gushakira mu rundi rwanda. wanaangalia maeneo yengine. Akamuri kubyumva Lakini mnasikia iyo mpamvu rero mukabone ko batsinda. Satani nawe ayo mayeri nawe arayazi. Abonye ategeye mu bintu aramubuza. anategea vitu fulani na kukosa. Acha nikuoneshe, niguse kwa mwili. Akoze ku mubiri, Anagusa kwa mwili. ibibiye bihana, Koma inakuja ibishyute biraza kabisa, ile vimba linakuja no kwishima no mu nzara birimo. na kwa hata ndani ya kucha iko ndani, anaenda kunyumba na kuwa na kuko kwangariwe ko yabasha kurusha. angalie kama ataweza kabisa kusaidia na Ariko Satani mu kinwari mu, lakini Ibilisi ngo yitaka nayo ni kusudi yeye akane Mungu. ariko Imana Lakini Mungu iyo yari yarizeye, alikuwa anaamini, yarazi ko Imana alikuwa anajua kama nawe urwara intambara uziko urugamba atanurwara vita si yako, niwe irwanirira uzatsinda, ariko urwanirwa n'Uwiteka azakuneshereza. atakushindia. Yobu arahagaze, Jobu anasimama, Satani yaramuyobeye. Ibilisi linamkosea. Kamwekanyure no Ibilisi muri anasema acha tena ya mke wake. ugomba kumenya amarembo yose. Unaweza kujua milango yote ya adui. Ubwo mu matungo Ndani ya mafungo n'ibihingwa byose binaniranye, na vinywaji vyote vya kupata na vinashindwa, inyura mu mubiri, anapita ndani ya imuza mu mubiri, kukosa ndani ya mwili, acha apite ndani ya mke wake. ko uriya byakuri Kwa kweli utarakoze icyaha kama hakutenda dhambi, Imana yamuhana bene Mungu anaanza kuadhibu kabisa. Pata hivi abana baragiye, watoto wanaenda, amatungo aragiye, mafungo yanaenda. ni ukunsiga Angalia vile wewe na nusa inzu yose n'isazi nyumba yote na nzigo tunashinda na kubera wowe kuja wewe. ahubwo tukimanutse. Sasa wewe kabisa kufuru Mungu jikufie. Wayituka se ntunapfe, Unaweza mkufuru hata kufa. wayituka ntunapfe. Unaweza mkufuru hata kufa. Imana Mungu wayituka unaweza ntunapfe, mkufuru na hata kufa. tukimanutse Kufuru Mungu jikufie. uteye ko kujya uziko Job anasema tena wingi umuntu wose rero muzima kabisa, mtu dada kabisa aliye hai. duhabwe ibyiza mu biganza Wewe tupe by'Imana. mema ndani ya mikono ya Mungu. Nini hivi bingo Tupatie mabaya tukose kumshukuru. navuye mu nda ya mama Kutoka ndani ya tumbo ya mama n'ubutumbure niko uchi. umva n'ikibuno gisa, Nilikuwa kabisa uchi. nta n'udorari nazanye, nta n'inka nazanye, Sikuja na ng'ombe. ngeze imusozi nibona Nikifika mlima Imana niyo yabimpaye. Atari uko ndusha abantu ubwenge, ahubwo iri ntabwo ubw'ubuntu bwayo, none ubwari bwisubije izina ryayo rihabwa ikiganza. Yobu ahuraho Yobu pale napo anapashinda. Yobu abatambutse gitwara. Yobu anapita kama hodari. Kubera iki? Kwa nini? Aho hose Yobu Imana yari yamutereminze mbere, Mungu anampatia mazoezi. kuko Imana kugira ngo imwirate ivuze ati wabonye, Uliona? wabonye nuko Imana yari izi igihagararo cya Yobu. Ese nawe Imana yaguhamiriza? Ese Imana nawe yakuvuga wabonye? Uliona? Ariko ingorane, Lakini tatizo
umunsi wa none siku ya leo kama nakuza kwa byakomeye binakuwa buri Imana, lakini buri Imana kuko buri ibi byose kwere mu byose inabiangalia. Niba utinze kuryama akawe kuzuza lakini Mungu ugatangira ukaranza kufanya kupiga rabuni kuwafungwa abikora bikanga unaweza ifanya kupiga rabuni na katara ariko lakini hagarara kumusirikana simama kama jeshi utegereze gushaka kw'Imana mapenzi ya kwa yonyine kwa yeye na byose anaona vyote anajua yote. Ndizi imyaka 50 kwa na miaka 50 40 yose 40 yote ndabona siyapata mume. Tegereza wechunga aho hose ni intambara pale kote ni vita. Umugabo akagukubita mwanaume anakupiga umugabo akagukubita akagutoteza anakugamba imani kugira ngo Mungu anasema umusirikare w'ukuri kama kabisa ko jeshi kamili. Komeza endelea kuko tutakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Amen. Duhagaza simama pale dukirana n'imyuka mibi y'ahantu mubaya ya fasi hari imyuka mibi zerera kuna roho mbaya inayo huko. Daniel arasenga anaomba arateza igisubizo anachunga jwandi hakuna igisubizo rekeda hakuna siko nabwiye Imana naambia Mungu kugitari kunsu bwana ndijibu malaika baraje malaika anakuja. Burya rero kumbe sasa habaye urugamba hejuru ilikuwa vita juu mu kirere ndani anga habaye urugamba ilikuwa vita ibisubizo byaje jibu ilikuya abadayimoni barabifata mapepo mtava manza kuja kurwana kugira ngo ibisubizo byawe ubone kukugeraho n'ujya usenga ukora biratinze ndabihangana subiri. Amen. Imana idushakire Mungu anataka ibyo turwana nabyo hari n'imyuka mibiri hejuru na roho mbaya iko juu tutareba sisi hatuangalie ariko yo iratureba lakini inatuangalia. ngaho njya ku murongo ukurikiye usomo ingia kuri mustari nafuata. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mukifunga ukweli ijambo ukuri neno ukweli mukenyeye mukifunga ukuri ukweli. Uwo murongo urangize twumvire mustari maliza tusikie. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icyuma bureta mukenyeye ukuri ukifunga ukweli nugenda ni wambara ukienda ukivaa ukenyere ukuri ufunge ukweli nugenda enda ubuzi ko uri umunyakuri kama kabisa uko uvuga unasema yenye unatenda ubuzi ko birimo ukuri ndani ukweli. Ako niba nta kurugira lakini kama una ukweli niba nta kuri ugira kama una ukweli ibyo ukora byose ni zero yote unatenda ni sufuri. niba uri umusirikare kama uko jeshi ubu uri umusirikare nyine uba ugomba kugira ukuri unaweza kuwa na ukweli ugakenyera unafunga. Frere wari urihe ndugu yuko wapi? Ndio muri Amerika yuko Amerikana kandi nawe ubwawe uzi kuvere bizabo najua wewe unatokea Lexington. Abana b'Imana watoto bari kujya mu ijuru wanasema na bari bakwiye gukenyera ukuri kufunga ukweli. Mugera no mu ijuru uzajya ubabeshya mbinguni utakuwa na wadanganya wagiye ubabeshya ariko abameze batyo bazajya hivi wenye wanakuwa vile hawatafika. Komeza aho ngaho ngo ugize ute fanya nini kandi ukenyere kandi kigeretse kuri ibyo mutware kwizera nk'ingabo ariko muzashoboza
kuzimisha imyambi ya wa mubi. mutware kwizera uchukue imani kama ngao. ufite kwizera. Ukikuwa na imani ntabwo umudive yazaga kubeshya ngo ubatizo ni mwiza rya Data ubatizo ni kwa jina la Baba ufite kwizera. ukikuwa na kuamini. Jewe nizera ko Yesu Kristo ari we Mana. Kama Yesu Kristo ndiye. Kandi nizera ko dufite izina rimwe dukirizwa ni izina rya Yesu Kristo. Kandi tena no kubatizwa ni muri iryo zina. ndani ya jina. Data twese si izina, Baba wa sote si jina, na mwana si izina, na mtoto si jina. aba bose bitwa bapapa. Hao wote ni wa baba. Eugene ni papa, Eugene ni baba, Jonas ni baba, Gerard ni Gerard ni papa, baba, Kabagema ni papa, Asheni ni Asheni ni papa. Bose si baba. papa. Wote wanaitwa wa baba. Reka hano be nta mwana w'umuntu urimo hano. Acha hapa kama hakuna mtoto mmoja. Papa Anakuja sema baba. kuko uyu wese ari kureba hano akabona ko dusabe atari umwana we nta n'umuri mwita. Hakuna mtu aitika. Buri wese araceceka. Ashatekeze mu burango wasanga ngo uyu nguyu ari umwana wa Kabagema. Kabagema natekereza ati wagira ngo ari uwandagiye. Ndagira atekereza wasanga ari uwa Obedi. Papa baba muri n'umwe wita. Ariko izina ry'Imana yacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ufite kwizera. Ukikuwa na imani Waza ngakubeshya. hakuna mtu atakuja Kubwire ngo Imana ni zitatu. Mungu ni tatu. Hapana. Amubwira ati ntabyo. Namwambia wewe hujui kitu. Twebwe Imana ni imwe. Mungu ni moja. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Amen. Amen. Twari kwizera nk'ingabo. Kwe amani kama ariyo muzabazimisha inaweza ya wa uzima ile mishale ya ule mwovu inayowaka moto. Mwibuka kwezi umunsi w'isabato Utakasa siku za Sabato mu mategeko. Sasa si ndani ya sheria. Amategeko si umunsi wa kujyana mu ijuru. Ndani ya sheria ile siku ile kupeleka mbinguni. Bura abaruhutse ejo Wenyewe walipumzika kesho. yabajyana mu ijuru. Kwa gatandatu kupeleka mbinguni. Ni siku kama nyingine. Mufite kwizera. Lakini mtu mwenyewe ana imani. Yo Yesu wabaruhura. Yesu atawajazisha. Ingekuwa siku kusema siku nyingine. Ukomeza aho ngaho Endelee pale. Abakorinto ba kabiri 10. Wakorintho 2:10. Ni mstari wa 3. Nubwo tugenda dufite umubiri w'abantu ntiturwana mu buryo bw'abantu. Tugenda twambaye umubiri. Tunaweza tukivaa mwili. Twambaye umubiri. Tunavaa mwili. Ariko ntiturwana mu buryo bw'abantu. Namna ya wanadamu. Twambaye umubiri. Tunavaa mwili. Turarakara. Tunakasirika. Turatukana. Ariko nubwo turwana abarwana batyo kuko ari abanyamubiri ariko abanyamwuka barwana mu buryo nubwo tugenda twambaye umubiri w'abantu ntiturwana mu buryo bw'abantu si uko tutari mu ntambara. Intambara ni nyinshi, intambara zirahari, ibyo turwana byo ni byinshi ariko ntabwo tubirwana nabyo mu buryo bw'abantu. Nijimwandikiye niba ari cyanye mu kintu kama ni yangu mnipatie. Amen. Amen. Kuko turi ku rugamba. Bakuwa tuko ndani ya urugamba turwana narwo. Vita tunagombana nayo. Urugamba turwana narwo tunagombana nayo. Ntabwo ari urugamba rw'umubiri. Sio vita. Ntabwo ari urugamba rwo guhangana dusabe. Duterana ibipfunsi. Kugombana na mikono hapana. Uwo mpanganye nawe mwenye napambana naye umwanzi Satani. Ni ibilisi. Intege zanyu. Maana udhaifu wangu. Intege zanyu. Udhaifu wangu. Izo mpanganye nazo. Nagombana nayo. Kandi noneho wewe kujya ureba intege za mugenzi wawe wenzako. Ariko riya. Lakini ule. Ariko shamba. Muri gihe cyose wabwirije neba nasema. Warabamuvuga. Wanaendelea kusema. Warabamuhanga. Lakini wanamuingo. Bikabajya bamuhanga. Hapo nijoro nipinga. Juu na mbingu namjua. Ubwo ritamuhamije kama wewe wakupinga na habukujue ntabwo rikuzi alikujue. Tugiye
tugenda twambaye umubiri w'abantu tunaenda tukivaa ariko tutarwana mu buryo bw'abantu. atugombane mu namna chini eti kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu. intwaro z'intambara zacu vita zetu ntabwo ari iz'abantu, si wanadamu. nubona umufurere ahanganye n'undi mufurere, Ukora ndugu na pamba, ukabona umusore ahanganye n'undi ukora dada na pamba na dada, uzamenye ngo abo ngabo barwana kimubiri, wanagombana kimwili. ubwo dusabe ari umwanzi wakumbuka. Juu dusabe ni adui wakumbuka. ni ukuvuga ngo turi abanyamubiri, Kusema tuko wa kimwili, ariko abana b'Imana lakini watoto wa Mungu bazi aho barwanira, wanajua mara wanagombania ni wapi. icyo turwanisha Icyo turwanisha. turwanisha n'ijambo ry'Imana. Neno la Mungu. handitswe ngo Handikwa hivi. handitswe ngo Handikwa hivi. handitswe ngo Ikiwa hivi. segaye tugakomeza. Tunayobaki tunaendelea safari. amen Amen. Imana yacu icyubahiro Utapewa sifa mu izina Yesu katika jina la Yesu Kristo. intwaro z'intambara yacu Silaha ya vita zetu ntabwo ari iz'abantu, sio ya wanadamu. ni kurwanisha iz'abantu, Kama unagombanisha wanadamu, ukagombanisha amagambo, unagombanisha maneno, ukagombanisha unagombanisha ishyari, wivu, ntabwo uzagerayo. hautafika. Zaburi 18 18. Zaburi 18 Zaburi 18 aravuze ati unasema eti umurongo wa 30, mstari wa 30. kuko ari wowe impa gutera umutwe w'ababisha, kandi ari Imana yanjye impa gusimbuka inkike z'ibihome. ni Imana niyimpa kurwana Kugombana. ngatera umutwe w'ababisha abantu banteye, kandi kampa n'imbaraga zo gusimbuka ibihome. Nipatia nguvu ya kuruka kabisa ile umwanzi ntakakurase Ibilisi asikupiga risasi. usubire inyuma, Urudie nyuma. cumbagira unakomeza, Wewe kabisa tembea komeza kule urugendo. ukiendelea. ubwaba uri kurwana, iyaguhamagaye iyakwangaje mu gisirikare niyo ibereye ku rugamba. Kupatia kazi ndiko ndani ya vita. amen Amen. naho ibyo turwana nabyo Ndio tunagombana ni navyo. byinshi. Ni mingi. uzi ngo ibyo abagabo barwana nabyo, Unawaza wenye wanaume wanagombana navyo. ibyo abasore barwana nabyo bigushije. Vijana wanagombana navyo viko zaidi. muri kubyumva? Unamsikia? ubu ushobora kuvuga ngo Unaweza sema eti ngo dusabe nta rugamba afite, tusabe hana vita. ati ngewe umusore ufite urugamba, Kijana. ugasanga dusabe akurusha intambara. Dusabe dusabe kuvuga ati abasore nta kibazo, ariko intambara z'abasore ni nyinshi kuruta izadusabe. lakini vita wa vijana ni nyingi zaidi ya ariko mwese mukwiye kumenya iki? lakini nyote Amarembo y'umwana. unaweza kujua mlango wa adui. amarembo y'umwana, Mlango ya ese wadui. satani yaza aciye Ibilisi atakuwa anapita wapi? ku musore yaca no mu rukundo, Ndani ya vijana anazipita ndani ya upendo. akinjira Anaingia. akakwereka umusore Anakuonesha n'umukobwa akavuga ati ariko kabisa binti nasema Mungu. karaga nk'ukabyiringira Ngareka vijana byiringiro. n'akamoyo Kama simupate sinanabaho. siwezi kuishi. ariko nudahagarara kigabo, Kama usimame imara, satani iragukubitira agatima Ibilisi ku bwawe. atakupigia pale. umuhungu akabaho Kijana akareba anakuwa- amabara abakobwa anakuwa akuba afite msichana n'agakobwa huyu, anasema n'intakabona kama sikapate umva no gupfa nzaba. na kufariki nawezi kufa. satani yinjiye Ibilisi alishaingia, agatangira agatereta, anaanza agatangira agatereta mu mpisho. Nzababarira, nzagutoze, ndakwinginze, nzakugura na iPhone kuuzia na iPhone 18, 18, ariko mbabarire, lakini unisamehe please, kaza na kusihi, please, ndakwinginze. na kusihi. Satani yinjiye, Ibilisi anaingia, ariko menya ngo lakini ese sasa kwamba uyu musore uri kumva mu rukundo ngo please, ese ibintu Imana ibirimo, kweli hivi mtu Mungu yuko ndani, buri Imana ikurimo, kweli Mungu yuko ndani yako. ni irembo ry'iki? Ni mlango wa Ibilisi, mlango ya adui. Amen. Amen. Yabwishe nakubonye Ukiingia simuone mimi nushaka uti ukipenda ukufe.
Ibyo utamubonye uburyo bigiye Kiingia uangalie umukobwa wawe wategereje ukazaca muri gahunda uchunge upite ndani ya utaratibu. Shushu bintu byanjye n'ibindi na vitu vingine bwose ni uburiganya bwa Satani, ni ujanja wa ibilisi. Mudahagarara ngo urwane, usimame imara kwa Satani anaumia gukubitira agatego. Ibilisi anapigia kabisa mtego pale. Timotheo 2:3 sura ya 2:3 wihuse tukiharakisha wewe habonya kile yote napapata anaweza soma. Timotheo 2 Timotheo 2 igice cya 2:3 n'uwa 4 sura ya 2:3 na 4. What is Kristo? Ujye ufatanya nanjye Uwe unashirikiana nami. Ujye ufatanya nanjye kwihanangira, kwihangana, kwihanganira imibabaro. Ujye ufatanya nanjye, Uwe unashirikiana nami kwihanganira iki? kusubiri taabu. Nkuko bikwiriye umusirikare mwiza, kama inavyostahili jeshi kamili. Jeshi aliye umusirikare wande, jeshi wa nani? wa Kagame, jeshi wa Kagame, wa Trump, jeshi wa Trump, umusirikare wande, jeshi wa nani? wa Kristo, jeshi wa Kristo. Nicyo gituma ntabwo turi ababana. Ndio sababu hatuko wanadamu, hatuko wa mtu, ntabwo turi ababereka imasi, hatuko wabereka imasi, ntabwo turi abashe, hatuko wadubashe, ntabwo turi ababranam, ntabwo turi abafranke, turi abakristo, turi abakristo, tuko wa Kristo. bariya n'abakristo wa nani? Ni wa Kristo. kandi abafrere n'abafrere ariko b'abakristo, ndugu lakini wa Kristo. frere ni bene data, Ndugu ariko bene data bahe bo muri Kristo. wa nani? Wa ndani ya Kristo. Niba waraje Lakini kama ulikuja utaje muri iyo community au kuja ndani ya kile kikundi, ni mugifu umva, ntabwo ari iby'umuryango, sio vitu vya kijamaa, ni iby'umuntu ku giti ni ya cye. mtu binafsi. Ako agakiza Jua kwa buri wese arwana imbere ye, anagombana mbele yake, arwana imbere ye. anagombana mbele yake. Intege nke zakumbuka, Udhaifu wakumbuka, uwaziguha ntabwo wakuzipatia wazishobora. hawezi viweza. Ibyo arwana nabyo Yeye anagombana ni nabyo, byinshi, ni nyingi, ariko lakini nawe ufite ibyawe, wewe na vyako, ariko ntibibujije ko lakini utazareba imyitwarire yawe. kama zitaangalia mwenendo wako, nunitwara nabi nzabibona. ukitembea vibaya itaona. Mbona ukaza urwana imbere yanjye, Kama unagombana mbele yako, uzitwara nabi ntabibona, kwa vibaya uzanabireba. utaangalia. Kuko Imana Kwa kuwa Mungu iri kuvuga iti anasema eti abanyamwuka barondora abanyamubiri, ariko abanyamubiri barondora abanyamubiri. lakini wa kimwili hawaangalia wa kiroho. Nubona mwene se aje akubwira ati Ndio yake anakuja sasa oro dusabe hari, lakini rwese nitwara nabi, ukapana tunajikamata vibaya. mutagiye mungendaho, Kama msako na hata kutembea hapa, njye mungendaho, ninjye mureba gusa. unatembea juu yangu, mimi naangalia tu. Ingorane si ikindi, Tatizo sio wengine, ni kwa kuwa atari umusirikare. sio jeshi. Ariko yaba umusirikare Akikuwa ni jeshi, yakagombye kumenya ko akijua kwamba umubwiye inamwambia ari umusirikare ni mugenzi. jeshi mwenzake. Amen. Amen. Kimana dushaka Chenye Mungu anataka dushaka kwetu, ngo tuba abasirikare bahamye, jeshi kamili. Amen. abasirikare bahamye. Jeshi kamili. Abakorinto 6 Korinto 6, ba kabiri. Korinto wa 2:6 mstari wa 7. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Tuvuga ijambo ry'ukuri, dufite imbaraga z'Imana kandi dufite intwaro zo gukiranuka z'iburyo n'iz'ibumoso. Amen. Tuvuga ijambo ry'ukuri, Tunasema neno la ukweli. dufite imbaraga. Tumekuwa na nguvu. Iri jambo ni kubabwira, mfite confidence, tutari ukuri, mfite confidence, ibyo bitubabwira atari ibinyoma, kuko ari ijambo ry'Imana. Kube
amen. Amen. Kawe muri kubyumva ndi. Mungekuwa mnabisikia. Iryo jambo Hii neno ni la kweli. ni iby'ukuri. Ni la kweli. Rifite n'imbaraga. Liko na nguvu. Kuko ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Kwa neno la Mungu lina nguvu. Kubera iki rifite imbaraga? Kwa nini lina Nuko nguvu? rihindura Kwa nabadilisha. abari babi bagahinduka beza. Wanakuwa wazuri. Kako ngo cyangwa kukumva kandi yari inzira byabaye bite? Ilikuwa je? Ndiyo. Ryaja Lile neno ryari iryo ryamuhiye. hiyo niliambia. Ntabwo yahinduwe Kubadilishwa na ahubwo yahinduwe alibadilishwa na neno la Mungu. Amen. Amen. Dukomeze. Tuendelee. Yesaya 5:9. Yesaya 59. Yesaya 59. Yesaya 59. Tusome kwa ku murongo wa 17. Tusome pale kwa mstari wa 17. Yambara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Yambara agakiza kaba ingofero. Ufite agakiza. Ukikuwa na wokovu, Ukabuzi kagakiza gatuye mu unajua kama wokovu ni ndani yako. ukora byose. Yeye unafanya vyote. Ukavuga ati Unasema nubwo bimeze uko, ingawa biko hivi, nubwo bikomeye, ingawa biko mfite agakiza. Yuko na wokovu. Yazamutse Golgotha. Ule alipanda kwa Yampaye ubugingo. alipatia uzima. Waririmba Unaimba ngo tumukurira ubwatsi yaduhaye ubugingo, ukabiririmba birimo. unaimba na biko ndani. Kubera iki? Kwa nini? Ufite agakiza. Uko na wokovu. Twara agakiza Uchukue wokovu ngofero. kama kofia. Yambaye imyenda, Kivaa mavazi, yambara imyenda kivaa mavazi yo guhora ari kujilipia kisasi. ayigira imyambaro yambikwa umwete w'umwitero. Iryo jambo risome neza. Neno lisome vizuri. Samuri nushaka kuhere hejuru Kipindi hadi 17. Yambara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Yambara agakiza kaba ingofero. Yambara n'imyenda yo guhora ayigira umwambaro yambikwa umwete nk'umwitero. yambara n'imyenda yo guhora. Anavaa na mavazi ya kulipa kisasi. Abyambikwa umwete. Umwete ugira mu by'Imana. Ndio unakuwa ndani ya Mungu, ndio ugenda mu biguru ntege nabyo bizakugendaho biguru ntege. Ariko buri muntu wese mu by'Imana yari akwiye kwambara umwambaro w'umwete. Naweza kuvaa vazi ya bidii. Iby'Imana ukabigiramo umwete. Bavuga ngo ni umurimo ugatonda umurongo. Baba mu kuririmba ukabigiramo umwete. Niba ari ukubwiriza ukagira umwete. Kubera iki? Imana ishaka kugira ngo abana bayo babaye abanyamwete. Watoto wake wakuwa wenye bidii. Amen. Na ibigwari wale wazembe, wale wazembe. Biblia sema eti udakora mwenye wakutumika asile, wakutumika asile. Udakora mwenye atumike asile. Kama ukubera uvuze nambia juu ya nini nasema neno. Niba udakora umurimo, kama haufanye kazi, bisubiyemo na birudia ndani ati kujishatiza kwivanga mu bindi. Unataka niba udakora umurimo, kama ufanye kazi, wajya muri koroga ugafata chicken utayishyuye. Meze ndani ya koroga unanunua kuku na uilipe. Akaguru k'inkoko ugafata ukishyuye, kamata na utalipa. Mugomba kugira umwete mu murimo w'Imana. Unaweza kuwa na mutavugira ukazembe ugahenda kabiri utange ikodi na utapea pesa ya kazi. Uza kurya kubera unakuja kula juu ya nini?
sibyo ntabwo ari byo Si ni ukweli? none sana tuhasengera ari ahacu Hapa tunapaombea niyo haba na hacu na angekuwa ni kwetu. amatara arishyura Hii mataa inalipiwa bili n'amazi akishyura na maji inalipiwa. udakora Mwenye atumike asi arate kumukana n'ibintu ari nasema byo kumbuka lakini vya lazima tugira umwete tukue na bidii wo gukora umurimo wa w'Imana kutumika kazi ya Mungu. imundambire Msichoke. Nataka kumaliza. ni gusoza Nataka kumaliza. ya kuri Samuel ya mbere Kitabu cha Samueli cumi na karindwi mirongo ine na kane Samueli ya kwanza 17 47 mirongo ine na kane cumi na karindwi mirongo ine na kane 17 44 Samueli dusome izina ry'umwami Yesu Kristo. Amen. Umufilisitiya abwira Dawidi ati umufilisitiya abwira Dawidi Filistia akaambia Daudi, komeza endelea, ndakubagira igisiga nitakuchunia kabisa vikunguru. Umufilisitiya abwira Dawidi ati wino mubagire ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba. Dawidi abwira umufilisitiya ati wanteranye inkota n'icumu n'agacumu ariko njyewe nteye izina ry'Uwiteka nyir'ingabo. Amen. Umufilisitiya abwira Dawidi Akaambia Daudi eti, nje kukurwanya nakuja kumaanisha mfite amabombe niko na bombe, mfite amacumu niko na mikuki, mfite za karachinikove mfite n'ibindi niko na vingine na ariko vingine. Dawidi Lakini Daudi yamanutse Daudi alishuka na kichwa tu. nta kintu afite Hakuna na icyo yiringiye alitumania urugamba si urwanyu Vita si nibyo yangu. ni kurwanira si Nenda ibyayo kurwanira vyote si ahubwo yangu. icyo ni kurwanira Nenda kumbania. ni icyubahiro cy'Uwiteka ubwoko bwayo na taifa lake. Dawidi amubwira Daudi anamwambia nanjye nami unteye n'uducumu unanishambulia na akongera gutera mu izina ry'Uwiteka lakini mimi nakushambulia ujya ushamburiye abanzi ujya ubatera mu izina nashambulia ry'Uwiteka maadui washambulia ujya ubatera mu izina ryawe Usiwe washambulia twese jina tureba langu. umukobwa Usiwe nasema w'abana Mungu ibyo wa Mungu wabana. w'abana Mimi ibyo wabana. ntacyo byakugeza gutera amadayimoni Unashambulia mu izina mapepo ry'Uwiteka. ndani ya Imana jina. umugisha Mungu awabariki. katika jina la Yesu.